Umwana wagarutse mu rugo. Yaranahakiniye ahangaha. Icyo gihe ikipe yose Muhanga yararyanaga cyane cyane. Imwe abasore benshi baruboneka cyane. Jean Bosco, Bakagaba Obed, bakunda ucyuza Adolphe, ba Bizimana Yannick, abo bita ba wa mutaramu wagiye muri polisi yitwa Ba Nirushwa Yeme. Ba Nirushwa Yeme hagati mu kibuga, n'abo bita Dieu Merci Accente. Bari bafite médiane ikomeye cyane. Atasiyo, kufura, arayipasa, ruboneka acomeka pase kwa Dawuda. Atasiyo, aragucenga Dawuda. Dawuda akora byinshi cyane, umupira wamukuraho, wigarukira hagati mu kibuga vava cyane. Hariya ninde? Ni Memeri Dawo, Dawo Memeri, umupira baramutwara, bati arino aravuga ati ni kufura ikipe ya APR. Dawo, Dawo bamukoreye amakosa. Nibyo, ubwo twavugaga abakinnyi bakinnye mu makipe yombi, ariko na Twizerimana Martin Fabrice yabaye mu ikipe ya APR, ari na yombi bakiniye amakipe yombi. Ni bande se? Byagorana. Byagoranye. Byagorana n'abo babiri mise bahise baza hafi. Ubwo Radiyo Rwanda se ko ari Radiyo Rwanda, barabatwibutsa n'abandi muri 11 babanjemo. Ariko ni abo ngabo. Cyane, ubwo AS Muhanga na APR. Kufura cyane, barayitera hariya bose, ikipe ya APR ku mupira. AS Muhanga iwukuramo, ugonga n'umutwe hagati mu kibuga, acomeka pase kuri musore Muhanga wita Joseph Ntonye, subiza ku ruhande rw'ibumoso hariya, bashaka uyu muvandimwe bita Eric Karema, atera umupira muremure imbere. Heruka yatsinze imikino ibiri, itsindwa ibiri, inganya umukino umwe, mu gihe APR yatsinze imikino ibiri, inganya imikino itatu. Forme ntabwo ari nziza ku ikipe ya APR. Hanyuma ugiye kureba, ubwo baba baheruka guhura, ekipe ya AS Muhanga yaba iheruka guhura n'ikipe ya APR ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu, umwaka wa 2021. Icyo gihe ikipe ya AS Muhanga yatsinzwe ibitego 3-1 bya Manishimwe Jabel na Tuyisenge, Tuyisenge, wallahi Tuyisenge Jacques, Jacques Tuyisenge, ibitego bibiri. Hanyuma Duru Ikena niwe watsinda ikipe ya AS Muhanga. Na mbere yaho niko byari byagenze, ibitego 3-1. Ibitego byari byatsinzwe icyo gihe na Usengimana Dani na Niyonzima Olivier Sef ndetse na Bizimana Jani, Bizimana Yannick. Hanyuma Mizero niwe wari watsindiye ikipe ya AS Muhanga. Hanyuma ku ruhande rw'ikipe y'abataramu ya Muhanga, yaberuka gutsinda APR cyagiye twavugaga ibitego 2-1 muri 2019. Icyo gihe Muhajiri Hakizimana abona ikarita y'umutuku, APR kirimo ba Kimenyi Yves, abantu benshi barayibuka. Ibitego byarimo ibya Yannick Bizimana byiza cyane, hari icyo yakubitiye kuri izamu rya ruguru. Hose. Amazamu yombi. Batsinda hari yatsinze kimwe. Na hano rwose nibyo. Amazamu yombi rwose.